ari uwambajije ngo itandukanizo hagati ya meditation na reflection. Rero ni byiza aho kumusubiza wenyine, ukabisubize n'abandi nabo bumve. Iyo ubirebye wagira ngo ni sinonime, wagira ngo birikiranwe, si byo? Meditation na reflection. Meditation irimo reflection, ariko meditation cyane cyane ikoreshwa mu bintu by'umwuka, hanyuma mu by'ubwenge bakoresha reflection. Itangazo rya mbere, itangazo rya mbere ni ibyo. Meditation ni ijambo rikoreshwa mu by'umwuka, dans les religions, mu by'umwuka. Par exemple, les yogistes bakora yoga, nko muri za buddhisme bakora meditation, ko nabyo ni by'umwuka. Hanyuma no mu byerekeye ubwami bw'Imana, iyo abakozi b'Imana bariho baratekereza biherereye, bafashe igihe cyo kwiherera n'Imana, basoma ijambo ry'Imana baritekerezaho, batekereza ku Mana, baba bakora meditation. Ni ya mbere. Hanyuma mu byerekeye iby'ubwenge, sibyo? Donc by'ubwenge, za filozofi n'ibiki, bo bakoresha reflection. Urumva? None twebwe difference turayikurahe? Rekura hano. Murabizi ko twebwe turafite la foi, dufite kwizera, ariko kwizera kwacu ntabwo kwesikiwa la raison. Twe dufite la foi et la raison. La raison ni mu bwenge, kwizera ni umutima. Turabihuza. Mu kwihuza rero ni ukuvuga ngo meditation yacu twebwe, amen, ntabwo ari gusa mu rwego rw'iby'umwuka gusa, ahubwo bitusha n'ubwenge bwacu. Uvuga ngo twebwe turafite meditation, ariko ikaba ifite n'urwego rwa reflection, kubera yuko ntabwo twebwe ducecekesha ubwenge. On ne fait pas le vide. Uko bariya bakora za yoga babigisha gukora le vide. Le vide ni kuvuga iki? Wowe uyibage ntutekereze, uribuza gutekereza. Abantu kuri bafite ya position gutya. Ni kuvuga ngo bakubuza gutekereza, niyo bita faire le vide. Alors kubera iki Satani abwira bariya abantu bakora ziriya meditation, babyita la meditation transcendantale? Donc bara transcenda isi, transcenda ni ukurenga isi barimo, ngo bakinjira mu isi yindi. Ok, kubw'ibyo technique ya yoga bigisha uyu muntu faire le vide, kuvuga ngo kudatekereza. Ukwiye kurwana intambara yo kudatekereza mu gukora meditation ya ziriya croyance orientale, ziriya za yoga na zen. Hari yoga, hari zen, n'ibiki byose. Wayibise danger ni iyihe? Quel est le danger de faire le vide? Danger ni iyihe? Kubera iki babwira bafeze le vide, birukana ibitekerezo muri meditation yawe? Mwumva ari iki? Ni ukubera ko umviriza, iyo bari muri ya position ya gutya muri technique yawe, bakababwira ngo il faut faire le vide, ukwiye kwibuza gute gutekereza, uba ukinguye irembo imyuka. Donc les démons viennent te posséder. Ne te pas te posséder muri sans yuko baraza rero muri wowe. Niyo mpamvu bariya ba maître ba yogiste bagera mu rwego aho bakeresa des pouvoirs, ashobora gukora yoga kikonsata akamara nk'iminsi itatu atavaho hari, mu buryo ashobora kureba ikibambazi gasatuka.
izo powers izo mbaga zivanye nige yakoze rovid yakinguriye abada daimon kwebwe rero meditation yacu on ne fait pas rovid ibiri kumuna refre na reflexion donc bisana ubiri synonyme kandi bira tandukanye tugiye tutura medita ntago tuvuga ngo twirukane ibitekerezo nibitekerezo byose bakonsentre ku mana no ku ijambo ryawe tutura medita amen aroro kebo barabuza abantu gutekereza nibyo babita faire le vide alors tu fais le vide pour que quelqu'un d'autre vienne l'occuper la place ou faire le vide ngunaze arongo mwanya voyez vis les grands maîtres de yoga, hein, ben je les gourous, bo bari muri muri rwego bafite the powers, bafite izindi mbaraga, donc za bajemo, kuko ils ont fait le vide, igihe kirekire muri technique za yoga, kugezaho bo babita les maîtres, ma demoiselle za kabafata. Non akazagira izo mbaraga zikomeye. Amen. Nzi ko maze kubona ama video ba metri yo barakora. Bafite izindi mbaraga. Aya, nago ari mbaraga za kimuntu. Twebwe rero ntabwo dukora meditation en faisant le vide. Twe turatekereza ku mana mu buryo bw'umwuka nibite. Pourquoi de fuiter une raison éclairée? Pourquoi de fuiter éviter que les eaux bien inouées bi? Oui, ça. Pourquoi j'ai envoyé ma nanou mokawel? Amen. Abaye, tu vois, the renewing of the mind, le renouvellement de l'intelligence. L'intelligence n'a pas tué le cana. Il va être renouvelé. Manichim. Il y a bien un cana? Oui, nous avons eu la raison d'avoir méditation mukibaza ngo yabo niyo yacu non yabo siyo yacu non ne fait pas le vide amen ntago wirukana ibitekerezo byawe kuko ibitekerezo by'umwana w'Imana biba biri alinye ku jambo ryi y'Imana ntago atekereza bibi amen non itekerezo byacu byaramurikiwe ni jambo ry'Imana ntago byirukanwe byaramurikiwe ni jambo ryi y'Imana. Turatekereza uko ijambo ry'Imana rivuga ko ijambo ryagiye riduhindura bashya mu bitekerezo byacu. Badukomeza. Iyo definition mwayumvise? Amen. Rero turasenga kugira ngo Kristo akuzwe muri twe. Akuzwe muri twe. Amen. Kristo akuzwe muri twe. Ntashobora gukuzwa rero mu gihe utigeze umukingurira kugira ngo asangire nawe. Nawe usangire nawe. Ariyo bita communion intime avec Dieu. Usabana n'umwami umutima wawe. Abandi benshi mu bitekerezo byawe uri gutoba Kristo buzuye ibitekerezo bibi by'umwijima gusa. Baratekereza ibintu by'umwijima, baratekereza ibintu by'ubugome, baratekereza ibintu by'urwango, baratekereza ibintu kandi bakumva ko ari byo. Dieu ne peut pas habiter dans un tel cœur. Imana ishobora kuba ahantu nkaho. Nari ishoboka. Nimba avuga ngo ndakomanga, ndi ku rugi, wumva ijwi ryanjye, agakingura, ndinjira muri we, nsangire nawe, nawe nsangire nanjye. None se Yesu yaza mu mutima wawe umeze gute? Yazamo umeze gute? Imitima y'abantu benshi witwa Kristo nta Yesu arimo. Nigeze kubabwira rimwe ijini yavuze ngo nuwo munyirukana ngo hariyo mu makanisa ngo dufite be benshi n'abapaganisi baravuga nabo nyine habona makanisa habona Yesu niko iyo jini yavugaga habona Yesu biravuga ngo nukigira umunyabwenge mu maso yawe
ahubwo urebe ku bwenge bwawe uhamanya n'ijambo ry'Imana. Abantu benshi bigira abanyabwenge kandi batuyemo n'ibitekerezo by'umwijima. Ejo twiziki Cedar Senghor na Leibniz murayuka bari abanyabwenge barigwa muri kaminuza uno munsi. Ese ibyabo byari bizima? Nkanswe rero wowe rero ntunabagira no ku nahehe n'ubugomba mbari ariko ugiye umunyabwenge barakubeze gureba abantu gutya ukabasoma umugongo barakubeze. Soma ibiki? Banza usome umugongo bwawe mbere ya byose. Amen. Biravuga ngo uzifate nk'umuswa imbere y'Imana umenye ko ntacyuzi. Amen. Wego zibona icupa cyangwa ikirahuri buzuzamo kandi cyuzuye. Alors toi tu es imbibé de toi-même et tu crois que Dieu va verser quelque chose. Non. Wo uruzuye ngewe uruzuye wowe. Non simani zasuka ibyayo. Ikirahuri imbere yuko basukamo ibindi babanza kuvidura ibirimo. None wowe ikirahuri cyawe ari wo mutima wawe uzuye wowe. None simani zazana ibyayo gute? Ibishirehe. Banza uvidura ibyawe. Ibone gushiramo ibyayo. Nibyo bavuga mu migani gatatu soma. Ngo ne sois point sage à tes propres yeux. Nuka umunyabwenge mu maso yawe. Niyo problème dufite muri iki gihe rero. Abantu benshi bazi ko ngo bazi ibintu banajua. Aganira umuntu gutyo babona yicaye mu ntebe. Bari asoma mu bwongo. Kandi mu mutwe we ni vide gusa. Uziyemo ibintu by'ibinyoma bamushutse. Baramubeshye. Tubasomere se. Katsume mu migani gatatu. Gatatu karindwi. Ne sois point sage à tes propres yeux. Crains l'Éternel et détourne-toi du mal. Ntiwishime ubwenge bwawe. Ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Amen. Ah oui. Ntimubize se. Ntiwishime ubwenge bwawe. Ubwenge bwawe ni uko gushuka gusa. Bukakubwira kuri igitangaza kandi atacyo uri cyo. Bukakubwira ko uruta abandi kandi ntabwo ari byo. Iyo niyo ndwara abantu benshi barwaye. Bazi ko bazi ibintu, bazi ko bazi amabanga. Amabanga yahe? Amabanga we, amabanga. Na Satani afite ibijyepfo. Hari ibyo atazi ku Mana. Kuko ntabwo ari Imana. Ari limite nawe. Ngo ntukigire umunyabwenge maso wawe. Niyo mpamvu nta mpinduka ziba. Kuko ntabwo iyo ugumanye ibyawe gusa ntibisimburwe n'ijambo ry'Imana nta mpinduka izaba. Kuko ibyawe ntabwo byaguhindura. Wabibise? Ibyawe biragushuka gusa. Vyo orgueye tu era. Rien du tout. Hari umuntu umwe yaje hano ayigira umunyabwenge. Bivuga ngo twebwe umwuka nawe uturondora ngo turarondora twebwe. Araza rero hanyuma ndamwumva ndamubwira nti ngo baze. Iyo mfite imbwa iyo nyitegereje hari amabezwe nkora nayikora. Irasonza nanjye ndasonza. Arigiye yishima nanjye nkishima. Arigiye nishima. Arigiye akara nanjye aragenda akara. N'ibindi byose navuze. Ibyo byose turabisangiye. Uranyemerera ko ari byo? Ati nibyo. Igihe nifashe urugero kuri jyewe nanze kuvuga wowe. None se nimba iki nacyo ntimwizapfa? Ibyo se ntangiro nk'umwana w'umuntu nanjye nzapfa. Urabyemera? Nibyo. None se bigarukiye aho imbwa yanjye nayirata wiki nyisumbije iki? Se besoin izo zanjye fin yayo niyo yanjye. Umva se iyo mbwa nanjye simvuga cyo kimwe. Arakana urazi rero kugira ngo nitwite kugira ngo sinitwe imbwa Imana yampaye umwuka.
ubumuka rero utuma ntekereza kuri yo ibyo yambwa idashobora kandi nkitekerezaho yambwa ntiyabishobora ashobora no gutekereza ku iherezo ryanjye yambwa ntiyabishobora rero iyo turusha ibindi ntabwo ari amashuri twize ntabwo ari amafaranga dufite ntabwo ari ubwoko tuvamo ntabwo ari ibintu turimo ibi n'ibi nuko twahawe umwuka wo kumenya Yesu Kristo urazi uko yagize ngije ukuri ariko kabisa ati tuzaba dusubira aribwa aragenda ntushobora guhagarara imbere uko kuri umuntu wese n'umuzana ku rupfu rwe ahita yiruka cyangwa akihana ati mbwira uko narurokoka byari warunesheje ni Yesu Kristo amen naho izo filozofi n'izo sagese zitaguha igisubizo cy'urupfu zimaziki nacyo yahise yiruka aragenda none se yari kuri iki yari kwemera akihana kuko nanjye namwerekeje amagambo mutongera iti rero ntabwo turangije umenye yuko ntabwo ari urupfu gusa nyuma yarwo ari urubanza ariruka aragenda icyo abantu babuze rero bishize ahantu hariya ngo n'abanyabwenge urabyumva bagahindura n'ijwi icyo tuzi turi ingorwa imana yadutabaye twohereza Yesu Kristo imana ishimwe cyane hose ku isi n'ugenda niko kuri il faut aborder la problématique de la mort wo kubwira abantu urupfu rwabo ukabwira n'icy'imana yarukoreye kuko nta handi bashobora kubona ubukiro ubugingo bwabo atari muri Yesu Kristo amen ibyo bindi umuntu aratanga ibikingo ni iki ndetse wale la cimetière hariyo cimetière buriya ni hariya ni riso iyo ni kaminuza iriya hariya bashingura abantu kaminuza hari abuzi bakurushaga ubwenge bakurushaga amafaranga bakurushaga kwirata sibyo bakurushaga ubunajuwa bose bari hari none se wowe bikubwira icyo bwira ko ukwiye gutinya imana amen kandi ugikiranura nayo amazi atarenga inkombe nta kintu gitena kuri iyo realite urumva ubwirasi bwose za fond comme neige sur le soleil ibarafu ku zuba ubwirasi bwose iyo uhageze realite y'urupfu buragenda nta kintu yongeraho kudashobora kuvuga ngo sinzapfa shoboka ushobora kuvuga ati yego nzapfa ariko ntabwo nzajya mu rubanza abo ibyo nabyo sanutiyempa kuko washizeho n'urwo rupfu ntiyavuze ko ari urubanza amen ese hari uproblemu y'abantu satan ile orgeye ubwirasi bwamumanuye na nibwo iyo mbuto abiba mu bantu bakibaza ko ari ibitangaza agaza ko bakomeye niba namenya ko imbere yacu hari abandi n'inyuma yacu hazaza abandi urumva rero ugiye kwitonda mani ishimwe hari umuntu w'i Burundi afite imodoka yanditseho ngo ku isi no kwitonda numva ko dukwiye kubyandika mu nkuta zose ku isi kwitonda hano mumvise iki ngo nuka umunyabwenge masaha aho gutinye imana ye gutinya imana abe ye gutinya imana tugaruke rero ku ntego y'amasengesho yacu haleluya iyo bavuze la gloire y'imana itinyiro cy'imana icyubahiro cy'imana ikuzo ry'imana iyo bavuze la gloire glory ibi biravuga ngo mu ijuru ngo tous écrit gloire ngo mu ijuru ngo byose biravuga gloire byose biravuga ubwiza mu ijuru amen
mwijuru gloire hein wana mwijuru ntabwo ari un endroit trois dimensions ntabwo ari 3D non hein na ma dimension de taze ntabwo umenya kuri imbere ntabwo umenya ko ari hari imbere ko hariya hari inyuma ko hari ari hejuru hariya yes oya na hantu umwe ariko mwijuru na mbere nta nyuma na bumoso na buryo nta hejuru na hasi na umwe ariko kubera iki kubera ko ibyo biri mu byaremwe kandi hariya ni byiteka ryose amen n'indi reality ariko biravuga ngo mwijuru ngo byose biravuga ngo ubwiza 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 gloire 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 mwijuru bahumeka gloire bahumeka icyubahiro cy'Imana bahumeka igitinyiro cy'Imana bahumeka ubwiza bw'Imana umviriza ubuhamya rero umviriza ari umukozi w'Imana agenda muzi ntiharinze kurwara aho ni Burundi umukozi w'Imana yari yicaye gusa iwe n'abandi bari kumwe yitwaga Joseph yaricaye iwe mu rugo n'abandi bari ku ruhande bari gutyo bicaye babona umwanya umwe arahindutse atera kuvuga ngo ibyera ibiti byera juru ryera abantu bera aguma avuga gutyo hanyuma aragenda hanyuma ava mu mubiri ko niko yarangije ni ukuvuga ngo mbere ko aba umubiri Imana yamuhaye gukingukirwa isi y'umwuka abona aho agiye abona ko byose ari bye bibyera mbega urupfu rwiza amen yitwaga Joseph hanyuma makuru aragera Kristo rero ko yitabye Imana hanyuma akundi ko ari gushima Imana nyine ko niko yasinziriye ibiro birivuga hano ngo au ciel ngo tout s'écrit gloire nibyo kuko Joseph yarabibonye Imana yabwicuye cyo cyubahiro rero nicyo turi turasengera kugira ngo nuga amaso yacu adashobora kukibona nk'uko Imana yemereye Joseph ko mbere yuko ava mu mubiri abona ijuru sibyo bashaka kujya ariko iyo gloire irahari ubwiza bw'Imana bubaho nubwo abantu bashaka kubona n'amaso ariko iyo buhari rero hari biburanga tanga gukoreka miracle wonders supernatural things gukoreka ibintu birenze urwego wa kimuntu iyo ni imenyetso ko la gloire la ubwiza burahari cyubahiro kirahari amen haleluya reka ndasumira hantu hamwe dutekereze mbandishime ibyo byabaye mu mwaka wa 80 na 70 kuva mu mubiri kuyo Joseph wanyubise kuva 77 asinziriye nubwo yaba ari papa wawe warira urishima ariko abapagani bararira amen haleluya ntabwo yarwaye ngo bya kanseri ngo bya ibiki rekada ntigeze arwara ngo aragiye kwa muganga ngo bikicya yaricaye gusa tuganira gutyo hanyuma Imana ikora ibyo yakoze tujye muri Yohana igice cya mbere 14 jambo uwo yabaye umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se yuzuye ubuntu n'ukuri amen barabubonye niwumva se kuboneka ngo babonye ubwiza bwa jambo ariwe Kristo babonye se gute et la parole a été faite chair et elle a habité parmi nous pleine de grâce et de vérité
et nous avons contemplé sa gloire. Twarabonye ubwiza bwe. Ngo une gloire comme la gloire du fils unique venu du père. Nk'ubwiza bw'umwana w'Imana w'ikinege. Babonye gute se? Ah, nago babonye barabwitegereje neza. Ijambo ko jene hari. Ngo barabonye. Ah, contempler. Ce n'est pas regarder. Contempler. Nous fixons maso continuellement. Babonye ubwiza. Yesu Kristo. Babonye gute? Mwibaza ko babonye gute? Aho babonye gute? Gisubizo. Alleluya. Igisubizo kiri muri Yohana nyine 11 igihe azuraga Lazaro. Aha ni ubona ubwo bwiza babonye bate. 11. Amen. Kumwa 40 arabivuga. Yesu aramubwira ati sinakubwiye ni niwizera uri ubone ubwiza bw'Imana. Amen. Niwizera urubona ubwiza none Marita yarabonye ako kanya nyine kuzura Lazaro. Amen. Byagagaje ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana bugagara mu mirimo yayo itangaje. Ese nakubwiye ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Afe ubwiza bw'Imana, icyubahiro cy'Imana, ubwiza bw'Imana, ikuzo rya byose ni ijambo rimwe, la gloire, ikuzo ry'Imana. Amen. Icyubahiro cy'Imana, ubwiza bw'Imana. Kumva ya Lazaro ku gituro babonye ubwiza bw'Imana. Wabivise? Eh. Nuvuga ngo imirimo yayo igaragaza ubwiza bwayo. None reka twibaze ikibazo. Muri ibihe turimo mu matorero, murabona ubwiza bw'Imana? Ah ah. Tukurikije. Murabona ubwiza bw'Imana? Bugaragazwa n'iki? Ni mirimo. None nta bwiza bw'Imana. Niyo mpamvu iki cyumwe rero nicyo gusaba ubwiza bw'Imana bugaruke mu nzu y'Imana. Amen. Ari umuntu aririmbye ngo que ta gloire revienne. Que ta gloire revienne, que ta gloire revienne dans l'église. Que ta gloire revienne, que ta gloire revienne, que ta gloire revienne dans l'église. Hein? Yarafite agahinda ko atabona ubwiza bw'Imana mu itorero. Imana igarura ubwiza bwayo. Dufite iki? Dufite ibidini byuzuyemo indirimbo ya mbere n'iya gatanu, hanyuma tukaririmba kuvuga ubutumwa kikaraga gataha. Ha? La gloire. Rewe. Wabyumvise? Marita n'abandi bari aho ku gituro cya Lazaro babonye ubwiza bw'Imana. Izuka rya Lazaro, la résurrection de Lazare a fait éclater la gloire de Dieu. Bwiza bw'Imana bwaragaragaye. None uyu munsi tudashatse kuba babandi biratabusa gusa. Hari gloire mubona? Why? Kubera iki? Kubera iki? Kubera yuko imitima yacu ntabwo yujuje condition. Imitima yacu ntabwo yujuje kondisiyo zisabwa n'ijambo ry'Imana. Wabyumvise? Imitima yacu ntabwo yujuje kondisiyo zisabwa n'ijambo ry'Imana. Hari ibibuze mu bantu b'iki gihe. Wabyumvise? Ntabwo Imana ifatwa ukwiri, ntabwo abantu bayikurikira nk'uko bikwiriye, ntabwo bayitabira nk'uko bikwiriye, ntabwo bitanga mu gushaka Imana nk'uko bikwiriye, ndetse n'ijambo ryayo nta n'umwete wo kurimenya. N'abaryigishwa birabagora kurisha mu bikorwa. Ba Yohana ngo babonye ubwiza bw'umwana w'Imana. Babonye ubwiza bw'umwana w'Imana. Babonye ubwiza. Ariko ikindi kintu kibabaje, tuvuga ko Umwuka Wera bamuhawe, murazi mu yandi mazina ye uko yitwa?
yitwa l'esprit de gloire. Spirit of glory. Roho wa utukufu. Yitwa umwuka w'ubwi. None se buri. Yo se nibazo. Yo kwibaza. Biri. Kandi nushaka ibisubizo nyuma. Reba twebwe abiki gihe ubeze. Uraba romatiku. Uraba no gusebanya. Wayubise. Urabantu buba mu buzima butejejwe. Nyuma bunavuze ngo imitima yacu ni yujuje condition. Ntabwo twejejwe. Nawe ni wirebe muri vie privée yawe ibigambo uvuga. Amagambo uvugana n'abariya. Unegura abandi, usebe abandi. Uvuma, utuka, usebya, ubesha. None utekereza rero nibitekereza uje utekereza mu mutima wawe. Ntabwo bitunganye. Ni ibintu binuka imbere y'Imana. Niba abantu bikigerewe benshi ntago bejejwe mu nzu y'Imana. Urashaka rero kuvuga mbere yo gusenga indi jambo riteye ubwoba n'agahinda. Wayibise. Iyo tu nimutangare iki cyumweru iyo tugiye gutusha gloire y'Imana. Igiye tuguvuga kuvuga ubwiza bw'Imana. Ni ngombwa iri jambo ryo kutwambika ubusa ntiribura. Kuko bijyanye iyo dutushe gloire y'Imana. Haitazi kibazo ngo impamvu gloire idahari. Nuko ari ibintu muri mwebwe byanyirukanye. Wabyumvise? Ko ni ijambo rikomeye. Ngo twasomye kare. Ikintu Imana ikomeyeho niki? Ni gloire yayo. N'ubwiza bwayo n'icyubahiro cyayo. Amen. Nushobora kuvuga gloire y'Imana, icyubahiro cy'Imana, ubwiza bw'Imana. Hanyuma nihabe kwambika ubusa umutima w'umwana w'umuntu. Kwemeze. Amen. Iyo tuvuze gloire y'Imana, ubwiza bw'Imana, icyubahiro cy'Imana, ibi byose, idini aho rirahava. Nta mwanya rifite. Hasigara relation. Hagati y'Imana n'uyisenga. Nta dini riba riraho. Imana ishimwe. Imihango n'imigenzo ntabwo bihari. Tugende muri Samweli wa mbere. Mbere yuko dusenga. Ibice bibiri. Ibice bine. Sorry. Ibice bine. Zaho ku murongo wa 14. Ugeze kuri 22. Eli yumvise ijwi ry'umuborogo arabaza ati: iyo midugararo ni iki? Uwo muntu aza yihuta abibwira Eli. Kandi Eli yari amaze imyaka 98, amaso ye yari ahumye atakibona. Nuko uwo muntu abwira Eli ati: ni njye wavuye mu ngabo uyu munsi. Nza ikubagahu mvuye mu ntambara. Aramubaza ati: byagenze bite mwana wanjye? Uwo muvuzi w'amacumu aramusubiza ati: Abisirayeli bahunze Abafilisitiya. Habayeho kurimbuka kw'abantu benshi. Abahungu bawe bombi Hofuni na Fenihasi bapfuye, kandi isanduku y'Imana yanyazwe. Amaze kuvuga iby'isanduku y'Imana, Eli ahanuka ku ntebe ye agwa ingazi ku gikingi cy'irembo akuba ijosi arapfa, kuko yari umusaza kandi yiremereye. Yari amaze imyaka 40 ari umucamanza w'Abisirayeli. Umukazana we muka Finehasi yari atwite inda nkuru yenda kubyara. Nuko yumvise izo nkuru yuko isanduku y'Imana yanyazwe kandi ko sebukwe n'umugabo we bapfuye, arapfukama arabyara kuko ibise byamutunguye. Nuko ari bugufi bwo gupfa, abagore bamuhagaze iruhande baramubwira bati: witinya, ubyaye umuhungu. Ntiyabasubiza, ntiyabyitaho. Yita uwo mwana izina Ikabodi. Ati: icyubahiro gishize kuri Isirayeli. Abivugishwa n'uko isanduku y'Imana yanyazwe kandi n'ibya sebukwe n'umugabo we. Aravuga ati: icyubahiro gishize kuri Isirayeli kuko isanduku y'Imana yanyazwe. Amen. Amen. Nibibazi ikintu gituma Eli ahita apfa. Gatuma n'umukaza nawe ahita apfa. Wumva cyoroshye? Hari ubakubise? Inkuru yatumye Eli agwa hasi agahita apfa. Umukaza nawe yenda kubyara agahita apfa.
mwumva cyoroshye. Isirayeli ku rugamba irwana n'Abafilisitiya, abanzi babo barakubiswe, icyo cyo kibazo kubitwa usubwamire bakubitwa, ahubwo isanduka y'Uwiteka yaranyazwe, Abafilisitiya barayitwara. Isanduka y'Uwiteka ni sembole ya glory. Isanduka y'Uwiteka ni presence y'Imana. C'est la présence du Dieu de gloire. Imana y'ubwiza iri ku isanduka yo sanduka. Kunyagwa ku isanduka niyo bivuga ngo la gloire est partie. Ubwiza bwagiye. Ikuzo ry'Imana yagiye. Icyubahiro cy'Imana cyagiye. Ibyo byatumye inkuru ituma uriya mukambwe Eli ahita apfa, n'umukaza nawe akabyara agahita apfa. Yituwe umwana wavutse Ikabod, ivuga ngo la gloire s'en est allée, ubwiza bwagiye. Ngo la gloire est bannie d'Israël. La gloire est bannie d'Israël. Ikabod. Bwebwe turi muri Ikabod kandi ntacyo bidutwaye. Bikomereza gahunda z'amadini n'amatorero yacu. Kandi twibereye muri Ikabod. Birababaje. Birababaje. Ikabod. Inkuru gusa yuko isanduka y'Uwiteka ryanyazwe. Inkuru gusa ku matwi ya Eli mutambyi mukuru. Amen. Alleluya. Mutambyi mukuru n'umucamanza. Amen. Inkuru gusa ko isanduku yanyazwe. Uzi yuko iyo bamubwira gusa ko hapfuye benshi ku rugamba, abana ba Isirayeli n'abahungu be babiri bagapfa, uzi ko biriya bintu byamushikiye bitari kumushikira. Yari kubabara yego, ariko ntago yari kugwa hasi ngo apfe. Ikintu cyaje kumurangiza ngo ni isanduka y'Uwiteka yanyazwe, cyo cyonyine cyatumye agwa hasi arapfa. Umukaza nawe nayumvise, urumva, iyo yumva gusa ko bapfuye Abisirayeli ku rugamba benshi, n'umugabo we yapfiriye muri abo, yari kubyara igihe kigeze kandi agakomeza kubaho. Wabibise? Ahubwo impamvu yabyaye agahita apfa ni kubera iriya nkuru yuko n'isanduka y'Uwiteka yanyazwe. Niyo mpamvu umwana mbere yo gupfa yamwise ngo Ikabod, la gloire est bannie en Israël. Ubwiza bw'Imana buragiye uvuye muri Israël. Natwe twibereye muri za Ikabod, bibereye aho. Ntacyo bitubwiye. Uraririmba, urabyina Kabod. Kukuwe iki? Murazi impamvu? Ntabwo twigeze tu experimenta le sommet de gloire. Ntabwo twigeze tugera ahantu ubwiza bw'Imana tububona. Nibyabwo bitume kububura, bitugira ingaruka. Twakije ibintu by'idini bya tararara, nicyo bimeze. Nta na kimwe gitakaye, ariko bo bari bazi, bari bazi Kabod y'Imana ikivuga, bari bazi presence y'Imana ikivuga. Hari amagambo abiri avuga ubwiza bw'Imana mu Giheburayo, ni Shekina na Kabod. Iyo bavuze ubwiza bw'Imana mu Giheburayo bavuga Shekina cyangwa Kabod. Shekina ni presence sensible y'ubwiza bw'Imana. Igihe Mose yubaka bwa buturo, haraje igicukira twikira ubuturo, iriya ni Shekina. Igihe Salomo yashikirizaga Imana ingoro yubatse, umunsi wa dedikasi, haje ubwiza bw'Imana butwikira ingoro yose, burinjira n'indani kugeza ahera hahera. Abatambyi bahita basohoka biruka n'ubwo bayine imishitsi, ko bamenye ko Imana, le Dieu de gloire, est entré.
bamenya ko umwami nyirubwiza ni cyubahiro ni kuzo byose yinjiye. Amen. Bariya rero iyo biriya babibuze ingaruka ni ziriya bafuma bapfa kuko hari ibyo bamenye ariko twebwe ntacyo twamenye. Benshi muri twe turaho nta some nimwe ya gloire wigeze umenya. Waje mu rusero muturo ry'Imana baririmba baracaririmba, waje mu nzu y'Imana ari uvuga butumwa aracya buvuga, waje mu nzu y'Imana batanga amatangazo baracyayatanga, waje mu nzu y'Imana batanga ubuhamya baracya butanga. Nkuvuga ngo na kimwe wowe uratakaza kuko ntago wigeze umenya ibirenze ibyo. Ntago wigeze umenya glory gloire y'Imana hanyuma itakaye witumva ko wafumupfa. Uyu munsi amatoro menshi ku isi ya Gikristo ari muri ikabod na gloire y'Imana hari. Niyo mpamvu ubona batukana ntacyo baba, ayuse bacumura na ntacyo baba kuko nta gloire bigeze bamenya. Fati minota 10. Niyo mpamvu ukwiye gusenga esa gloire revienne, ubwiza bw'Imana bugaruke mu nzu y'Imana. Amen. 10.